Okay, turagarutse rero mu gihe cyacu cya kabiri ngo twababwiye umwanya muto twawuhariye kugira ngo tumenye ukuntu ibintu byifashe ku munsi w'ejo ndetse n'utucuzimo tumwe twagiye dukirwa mu kato ariko mu kiganiro cyacu nari nk'uko mubizi kabiri mu kwezi tubana ahangaha tukaganira bakatubwira byinshi tutazi uko twabyirinda ndetse n'uko twabasha gutanga amakuru mu gihe tubonye ibyo byaha bimwe na bimwe bigeze gute bigiye bitandukanye kuri uyu munsi rero tugiye kurebera hamwe icyaha cya ruswa ndetse no kunyereza umutungo umunsi kuwundi twumva abantu ribu yataye muri yombi ndetse ifatanyije na polisi kubw'icyaha cyo kugera gute cya ruswa cyangwa se kunyereza imitungo igiye imwe n'itandukanye ngo hayikaze muri morning live murakoze cyane kuzikaze yego umutuganirira byinshi bigiye bitandukanye ubwo ngira ngo nanone baheruka aha ngaha baturutse muri ribu hari abatubwiraga ibyaha bikorerwa ku mbuga nkoranyambaga ndetse no gukoresha kwiba amafaranga bakoresha baciye kuri momo ndetse duheka kuganira nanone ku byaha by'ubuhezanguni cyangwa se by'iterabwoba ariko ubu ngubu tugiye kurebera hamwe ku cyaha cya ruswa ndetse no kunyereza umutungo cyangwa ni ibintu bibiri bitandukanye uratangiye utubwira icyaha cya ruswa kiba kimeze gute amoko ya ruswa n'ayahe ndetse n'uburyo abantu banyereza mu mutungo murakoze cyane nk'uko maze kubivuga insanganyamatsiko y'uyu munsi ni ukurebera hamwe uburyo twakwirinda cyangwa se twarwanya icyaha cya ruswa ndetse n'icyaha cyo kunyereza umutungo nk'uko mubivuga ubwo biri mu byaha bibiri ariko usanga byose bifitanye isano kuko byose biri mu byaha bimunga ubukungu niyo ngo icyaha cya ruswa kigaragara mu buryo umuntu aba ashobora kugikora agamije kwica amategeko cyangwa se gukora ikibujijwe niyo ngo dufashe ingero zisanzwe hari umuntu uba wifuza kubona ibyangombwa wenda mu nzego z'ibanze iyo ahageze bakabanza kumusaba ruswa cyangwa se bakamusaba agashimwe turaza kureba n'amazina babyita kugira ngo bamukorere ya serivisi kandi mu by'ukuri serivisi itagurishwa ugasanga amafaranga umuntu atanze agiye mu mufuka wa wa mukozi ntabwo agiye muri leta dufata urugero rusanzwe niba umupolisi wenda ari ku muhanda areba ko abantu bujuje ibyangombwa areba ko amategeko y'umuhanda yubahirizwa agateshwa kuri izo nshingano ze ugasanga yakiriye amafaranga niba hari udafite perimi ni urugero akaba yarya amafaranga kugira ngo amuhe uburenganzira akomeza agende kandi bibujijwe umucamanza ashobora kuba ari mu kazi afite urubanza agomba gukirandura abantu yarangiza kubera nyine kubutaba inyangamugayo ugasanga yakiriye amafaranga y'uruhande rumwe kugira ngo akore ikibujijwe cyangwa se ahe ukuri utagufite urumva ko ni icyaha rwose gifite ingaruka kandi kinakomeye cyane ku buryo ari leta cyangwa se twese uko tubyumva tugomba guhaguruka tukakirwanya naho kunyereza umutungo byo biba mu gihe abantu bari mu kazi cyane cyane bafite aho bahuriye no gucunga umutungo w'ikigo ugasanga umuntu ni umucungamari cyangwa se ni umubaruramari afite mu nshingano ze gucunga umutungo w'ikigo umunsi ku wundi afite amafaranga yinjiza afite n'ayo asohora kujya kugura ibintu bitandukanye ariko uko adafite bwa bunyangamugayo ugasanga agiye akoramo amafaranga ku munsi umunsi ku wundi akuramo bitanu agira akuramo icumi akavuga ko azayasubiza cyangwa se akagira wa mutima wo kumva ko ntabwo abasha gucunga ibyo bamuhaye gucunga ahubwo agenda yiha kandi ubu kwezi arahenda bitangira yumva azayasubiza agatwara make ejo agatwara make ukazasanga umutungo w'ikigo wose yarawunyereje hano rero tugarutse kuri ruswa usanga abantu benshi kubera babonye ko amategeko akomeye cyangwa se amategeko ahari hari ingamba zikaze zo kurwanya iki cyaha kuko leta yashyizeho ingamba zikomeye ishyiraho n'amategeko nyine yo kurwanya iki cyaha abantu benshi usanga ba bandi baba bafite iyo gahunda cyangwa se ba bandi bakora ibyaha batangira kwishakira andi mazina kugira ngo bahishire cyangwa se bajijishe kuzishakira utubyiniriro twiza kugira ngo hari aho wumva ayita ngo ni fanta ntavuge ko ari ati nta fanta wampa kugira ngo nguhe icyangombwa wari ukeneye
akakubwira ati ntaga karita aga karita uri ku ruhande ashobora kumva ko ari airtime musanzwe eh hari uvuga ngo ninyorosha cyaha bagiye korosha wenda muri zanze go twavuga zo gucamanza cyangwa se zo gutabera bagashora kuvuga ati ninyorosha cyaha ngo ni twatubyinirwe kugira ngo hari umuti wikaramu eh akabyita ituro bakabyita bakamubwira ati bwirize irokore none ukumva ari amagambo asanzwe abantu basanzwe bakoresha uburyo ni twafata nka slangi cyangwa se kuyobya uburari ku buryo uganira n'undi muntu ku ruhande ntabwo amenya icyo uwo muntu cyane aba baba bashaka kuyihishira kugira ngo undi wo ku ruhande atumva nibwo baba baganira bakaba bakora gahunda zabo neza utaragutswe urumva ko ruswa iba hagati y'abantu babiri kandi gakorwa mu ibanga rikomeye haruje yifuza kugira icyo akorerwa aje mu nzego z'ubuyobozi aje mu bafata ibyemezo akaba yifuza ya service iyo yifuza ya service navuga ati icyo ndwana nacyo nokugira ngo nibone byanze bikunze icyo bansaba ndagikora urumva abigizi banga nta washaka kubibwira hari n'uyabura wenda bamuciye menshi akabona kubivuga agenda kuzaguza asaba ati nyamuneka basabye kliniki ibi byose ni bikorwa abakora ibi byaha bakora ku buryo usanga ikibazo kirimo kandi kinababaje nuko ya amafaranga atajya mu mufuka wa leta cyangwa atajya mu bikorwa bindi bya leta umuntu amufatiye mu makosa cyangwa mu byaha nta muhanye ngo amafaranga ajye mu isanduku ya leta agiye ku mufuka we kandi nyuma y'ukwezi wa muntu araza kuvuga ngo arashaka umushahara Rwango ashaka kwaka ruswa igira mu 200,300 bikaba kaba neza cyangwa se biri na hejuru ya wa mushahara n'ubundi ahembwa aya akaba yaragiye mu mufuka we yatanze serivisi n'ubundi agomba guha abaturage ku buntu kandi agakenera na salari cyane rwose urumva agize ya mafaranga yakaba yajya mu bikorwa remezo niba ari nko kubaka umuhanda arawuriye umuhanda ntukozwe narangiza nyuma y'ukwezi ati ndashaka umushahara kandi ibora yari ruswa watubwiye kunyereza umutungo rero nabyo buriya hari ibyaha bya ruswa bikubiyemo ibintu byinshi harimo nibi byo kunyereza umutungo nubwo ngo hari ibyo bita gutonesha ikene wabo cyangwa umuntu akamuha akazi ari uko atagashoboye cyangwa atagakwiye kuko baziranye kuri mwene wawe cyangwa aziranye n'undi muntu cyane cyangwa akaba bya bindi babita ngo ni ukumukonekta kuri connection ibyo rwose iyo hafashe icyemezo nk'icyo ushingiye gusa ku marangamutima ku gukene wabo cyangwa ku bucuti nabyo biza mu cyaha cya ruswa hakaba noneho na babandi basaba ruswa yishimisha mubiri umuntu akaba afite umuyobozi we w'igitsina gabo cyangwa igitsina gore akaba ya akamubwira ati mbere yuko nkuzamura mu rwego rw'akazi ugomba kugira icyuma ngenera ugasanga rwose mbere yuko afata icyemezo cyangwa se mbere yuko agira icyo amuha ugasanga nabyo biza mu byaha bya ruswa hakaba n'abandi bafata ibyemezo ariko mu nyungu zabo bwite ugasanga afite ububasha mu kazi ariko mu gihe yakabaye akora ibyinjiriza ikigo akorera wahubwo bikajya ibyo byose ni bikorwa bigize cyaha cya ruswa kunyereza umutungo rero nk'uko twabivugaga nuko umuntu wari ushinzwe gucunga umutungo w'ikigo afite miliyari 20 agomba gukoresha wenda ku mwaka harimo gutanga amasoko harimo no gukora ibikorwa byinshi by'ikigo we mu gihe yakabaye akora bya bikorwa ugasanga amafaranga aragiye yakuraho buhoro buhoro yarangiza agiye mu bikorwa bye niba amafaranga yaragenewe kubaka inzu ugasanga ahubwo ntiyubatse ya nzu ikigo yubatse iyi niba bavuze ngo bari kubaka wenda fondasiyo bazanye sima cyangwa se amabuye iturimo ikajya iwe indi kaza ugasanga ya amafaranga y'ikigo kandi devi n'ebyiri zitandukanye zuba n'ebyiri n'imwe yubaha ibakanabiri ugasanga noneho inzu ntirangiye ntigeze gute barayisondetse wa muntu yagiye agira ni ukuvuga ngo mu kunyereza umutungo uba ufite ububasha bwo gucunga umutungo w'ikigo ariko noneho ukagenda ukuramo buhoro buhoro aba rero babigeraho gute baravuga niba mfite umutungo w'ikigo ncunze byanze bikunze bazankorera audit cyangwa bazaza gukontrola barebe uko uwacunze wa mutungo
baragenda bakajya bahimba ugasanga ahimbye za facture bakazicura ugasanga afite facture igaragaza ko hari ibikorwa byakozwe cyangwa ugasanga arabesha ngo yaguriye ikigo kamera izi n'izi cyangwa kandi ari byari bihasanzwe yego akongera kandika bya bindi byari bituwe bihari akabishyiriraho na resi bikagaragaza ko amafaranga asohotse mu kigo cyane aba rero ni uburyo bwo bakoresha bwo kunyereza umutungo ugasanga yahimbye impapuro ariko ari ukugira ngo asobanure uko umutungo yakoresheje nyamara amafaranga yaragiye mu mufuka we cyangwa yarayakoresheje mu buryo bwite misero rero usobanukirwa uburyo y'ingengo y'imari imaze gusohoka uburyo paki yongera ikabona akazi ko kujya kureba gutrackinga y'amafaranga ahantu yagiye ajya ni ukuvuga ngo bajya mu bikorwa bakavuga ngo hari umuhanda cyangwa se hari ikiraro cyagomba kubakwa mu karere kanaka cyangwa hari ikigo cy'amashuri cyagomba kubakwa ahanaha ugasanga mu gihe ikigo cy'amashuri bavuga ngo cyarubatswe na rwemezo mwarahembwe wajyayo parke yajyayo kureba igasanga nta bikorwa bihari agasanga rwemezo mirimo yahawe amafaranga ariko cyakiraro bavugaga nta gihari ukibaza wa y'amafaranga yagiye ko bigaragara ko amafaranga yasohotse yagiye yahawe nde byagenze gute ko ibikorwa muvuga mwari mugeneye igikorwa kiniki amafaranga mwari mugeneye ko amafaranga tutayabona ariko n'igikorwa n'igihari amafaranga yarasohotse yaragiye nta ibyo rero bikanajyana nuko umugenzuzi mukuru w'imari ya leta nawe ajya akora audit akanyura mu bigo bya leta byose mu mwaka arabizenguruka byose akareba ikigo kiri minetike yari igenewe miliyari icumi mwara yahawe mutwere kuko amafaranga yakoreshejwe bakajya muri minagri bakareba muri minagri bahawe amafaranga aya nayo mutwere kuko yakoreshejwe iyo basanze hari amafaranga atagaragara uburyo yakoreshejwe ubwo bigaruka muri bya byaha uburyo amasoko yatanzwe uburyo amafaranga yagiye asohoka abayahawe yakoze iki byose urumva bagakora raporo ya audit bakayishyikiriza za nzego z'ubugenzacyaha n'ubushinjacyaha zigatangira zigakurikirana zikajya kureba ngira ngo ni akazi katoroshye cyane ko mu mwaka ushobora guhuza nyuze ubona abantu bagiye bameza ngo miliyari 20 ayo mafaranga umuntu yaguze ikindi gihugu yakoresheje iki bikagucanga aho rero ni kunyereza umutungo tumva inkuru nyinshi zo kuvuga ngo ikigo runaka cyashinjwa kunyereza umutungo uyu nguyu yatsinze kunyereza umutungo mu gihugu runaka gutya na gutya ariko ni kuki bino bintu bidashira mwebwe nka ribo mushinzwe cyangwa se biri mu nshingano zanyu kurwanya ibi byaha bya ruswa ndetse no kunyereza umutungo wenda ntabwo muramara imyaka myinshi mukora ariko aba bantu muhanganye nabo bamenyereye firidi yo kunyereza umutungo bamenyereye firidi ya ruswa mwebwe noneho nka ribo akazi kanyu ubu ngubu gapanze gute kugira ngo mugabanye cyangwa se mubashe kuba mwarwanya ibi byaha bya ruswa no kunyereza umutungo cyane ko bitajya binasigara ibi byaha nk'uko twabivugaga ni ibyaha bikorwa mu ibanga rikomeye mu bwiru bwinshi usanga ari utanga ruswa ari n'uyihabwa bose babigira ibanga ariko noneho icyiza kirimo mu itegeko nuko icyaha cya ruswa kidasaza ni ukuvuga ngo igihe cyose nyuma y'umwaka umwe imyaka icumi ushobora kubikora uyu munsi ntibigaragare cyangwa ntibimenyekane ibimenyetso ntibinaboneka ariko nyuma y'imyaka ingahe icyo cyaha ibimenyetso bigaragaye ko wagikoze byanze bikunze urakurikiranwa mu gihe ibindi byaha bisanzwe byo usanga nyuma y'umwaka umwe nyuma y'imyaka itanu nyuma y'imyaka icumi birashaje ku buryo uwagikoze ashobora no kuza akidegembya rwose akavuga ati nyamara nzi ko nakoze icyaha ariko cyarashaje ntabwo wankurikirana ariko muri ibi byaha byo ntabwo bisaza misembona noneho impamvu niyo umuperezida runaka avuye ku butegetsi cyangwa se n'undi muyobozi bya byaha bihita bitangira kumukurikirana mu kanya twasomaga inkuru yuko ya bashiri ari gushinjwa ubungubu birahari yuko yakoze kudeta muri za 80 harimo n'ibyongereza ry'imitungo ndetse n'ibyaha bya ruswa ni ukuvuga ngo niyo myaka yashize hafi 30 kuko yavuye ku butegetsi bya byaha biramukurikirana so ibi ni bimwe mu byaha umuntu akora ntabe yakwidegera nyuma y'igihe runaka cyane rwose ni ukuvuga ngo ubwo wakora iki cyaha ukagenda ukavuga ati ntabwo bambonye nanyereje amafaranga ntabwo ba barabutswe uyu munsi bashobora kutakubona ariko ejo bundi nyuma y'umwaka umwe nyuma y'imyaka icumi bikazamenyekana ubu mu itegeko ryacu niko bimeze nuko ukoze iki cyaha amenye ko kidasaza igihe cyose ibimenyetso bibonetse azakurikiranwa ikindi
nuko mu itegeko nanone riha icyo umuntu yakwita nko rifasha umuntu wese ushobora gutanga amakuru kuri kiriya cyaha cya ruswa uvuga ngo umuntu ashobora kukwaka ruswa ariko ukabona ya serivisi koko wari uyikeneye bambuje kubaka kandi ntago ni icyangombwa ndi hanze ndababaye pe kandi nta bundi ubushobozi bwo kubaka ariko ayanyaka koke yanyaka kandi biri mu nshingano ze kumfasha uwo bashobora kwaka ruswa cyangwa se bashaka bita bya bindi twavuga ngo umuntu ari kugusaba ituro kugira ngo agukorere inyorosho cyangwa kugira ngo agukorere ibyo agomba gukora byemewe n'amategeko ntabikore cyangwa se akabikora ruko ubanje kumuha amafaranga kuko si wowe ugomba kumwishyura afite biri mu nshingano ze ntaguhabwa serivisi ntabwo ari faveri ni uburenganzira bwawe kandi nawe biri mu nshingano ze icyo gihe ukamuha amafaranga ariko ukihutira guhita ubivuga mu bugenzacyaha icyo gihe ntabwo itegeko wowe riguhana rihana wa wundi wa wundi kuba ngo ushobora kuba amerewe nabi umuntu amubwira ati rwose zana ruswa kugira ngo umufashe icyo gihe iyo uyamuhaye ariko ikibazo ni ukubitandukanya ushobora kubiceceka nawe bikazagaragara ko wayitanze kuko utanze n'uwakiriye bose bahanwa kimwe ariko wihutiye gutanga amakuru cyangwa kumenyesha inzego z'ubutabera no kuyimuha ariko nari babwiye kuko serivisi ntikeneye aravuga ati dore umuntu ari kumbwira ko afite umuntu ufunze hano ariko kugira ngo amufungure ni uko muha ibihumbi ijana ni urugero akabwira ati nyamara akajya mu nzego z'ubugenzacyaha akababwira ati dore hari umucamanza cyangwa umugenzacyaha cyangwa umushinjacyaha usaba amafaranga ya naya kugira ngo amfungurire umuntu ufunze icyo gihe iyo abivuze mbere wowe ntabwo nagikosa ribarwa aho ribarwa kuri wa wundi ari naho hajya hanava kuba umuntu yafatirwa mu cyuho byere bikore bigende twebwe ibindi biturekeye cyane rwose nabyo birakorwa ikindi mwarimu mubajije uburyo ibi byaha urabona bikoranwa amayeri bigenda gute ribu nuvuga ngo ribu ntabwo uyu munsi akazi k'ubugenzacyaha gatangiye none nta kazi twari dusanzwe dukora n'ubundi twagakoreraga muri polisi ariko ubu cyabaye ikigo cyihariye mwebwe mwabaye twarimutse tujya mu kigo cyihariye inshingano ariko icyiza kirimo ku bagenzacyaha ni uko baba bafite amahugurwa ahagije nabo biga ya mayeri yose abanyabyaha bakora uvuga ngo baba bari imbere yabo kurusha uvuga ngo abagenzacyaha barahuguwe bazi uburyo gutahura ibi byaha bazi uburyo bwo gushaka ibimenyetso ikindi bafatanya n'abaturage cyangwa se n'abantu bari mu bigo bakaba bafasha gutanga amakuru kugira ngo wa muntu umwe uri kwangiza izina ry'ikigo cyangwa uri kuko iyo ari umuntu umwe wariye ruswa byitirirwa cya kigo bakavuga ngo hariya ntushobora kubona iyi serivisi udakoze ibi hariya ntushobora kubona indangamuntu udatanze amafaranga ugasanga barabyita ikigo kandi byakozwe n'umuntu umwe niyo mpamvu tuba dusaba ko ba bantu bakora aha ahandi bafite ayo makuru bazi ko hari umuntu urya ruswa cyangwa se unyereza umutungo ni ngombwa gutanga ayo makuru kugira ngo bifashe ikindi urumva muri ya maraporo tubona nari ya yandi yavuye muri pake cyangwa kwa odita genero yose arafasha gutahura cyangwa se kugaragaza ibikorwa biba byakozwe kuko ba bantu bahabwa umwanya wo kwisobanura bakababaza imicungire y'umutungo nawe ukoresheje gute nyuma icyo gihe ubugenzacyaha bukajyamo noneho bugenzura ikintu kuko kindi buhuza ibikorwa byakozwe ababikoze ni bande kuko ntabwo bafata abantu bose muri rusange ariko bagenda bareba ndetse ko hakozwe ibi n'ibi uwari ushinzwe kubakisha iki kiraro ninde uwatanze isoko ninde uwagomba gukurikirana imirimo ninde raporo yatanze iravuga iki siko yatanze raporo ivuga ko nta hari ikiraro cyakozwe akishyurwa icyo kiraro kirihe urumva ko icyo gihe mugenda mureba abakoze abari responsible yego ushobora kumenya n'ababikoze uvuze rero ngo umuntu ntiyakoze ikosa asiga nyine isura mbi kampani se cyangwa se ikigo cyose hari abantu bamaze iminsi basiga izina ryanyu isura itari nziza bo muri ribu bagiye bagaragaraho kuba barakiriye ruswa cyangwa
ndetse no mu bindi byaha bigiye bitandukanye. Ejo bundi umuntu wiriwe avera duhamagara tubwira ati uburimbi ufite akazi kenshi gakomeye, abantu bari kwaka amafaranga abamotari biyitirira polisi, kuba ni polisi babizi ko ntiyaka amafaranga ku muhanda ifite uburyo ibintu biramo ikinyabiziga cyawe cyafashwe. Naribu nayo ubu ngubu ifite akazi kenshi ko kurwanya abantu bo hanze ya Ribu barya ruswa bakangeza n'imitungo, ariko kuri ubu hari n'izindi kesi ndamwe ubwanyu mufitemo imbere. Habe Ribu habe na polisi, hari abitirira inzego zanyu, hari n'abafata ruswa mu izina rya Ribu. Ibyo bintu nk'amwe n'ikigo gishinzwe kurwanya ibi ngibi, mubyumva mute? Iyo umuntu wanyu w'imbere wakaba ari bahije izina ryiza wakabahagarariye yemye, ariwe nanone uri kwangiza izina ryanyu, akaba ari we wafata ruswa, wanyereza umutungo runaka, wahohotera wenda umuturage, mwebwe nka Ribu uwo muntu mumufata gute, enden mumukurikirana gute, mukamuhana gute? Gubeta bidufasha no kumenya ibihano ndetse n'ibyaha by'umuntu wanyereje umutungo ndetse na ruswa. Nk'uko mubivuze ni byiza n'ibya bindi, nubwo bavuga ngo umuntu umwe yakoze icyaha byitiriwe ntuza yose, ariko abantu bagomba kubitandukanya. Bavuga ngo umuntu akora icyaha ku giti cye, burya biba bibi ari uko ari urwego rubyemera rukavuga ngo kurya ruswa ni ibisanzwe ntacyo aho biba ari bibi cyane, ariko inzego zacu uko zubatse n'uko zikora ntabwo ibyo nta muyobozi utuma uwayobora ngo ujya gufata ruswa iyi n'iyi muzani, ibyo ntabwo bibaho. Ikindi ni uko abakozi b'ibyaha tuzi ko nta muntu uba hejuru y'amategeko, yaba ari umuyobozi yaba ari umukozi usanzwe, iyo bigaragaye ko iki cyaha yagikoze mu zero tolerance ntawe uri hejuru, kuko dufite ingero z'abagenzacyaha cyangwa abakozi ba Ribu bagiye bahanwa bafatiwe muri ibi byaha bakanahanwa bakanakatirwa. Ubu nshobora kukubwira n'uwakatiwe wenda ntituvuga kesi ku yindi yakatiwe imyaka 10 kuko ho igifungo, kuko ho biba ku bagenzacyaha cyangwa ku bantu bashinzwe gutanga ubutabera iyo ibihano biri hejuru cyane kurusha abandi. Kuko urumva ibintu bibuza umuntu uburenganzira bwe cyangwa bikora ku burenganzira bw'umuntu burya ni ikintu gikomeye. Niyo mpamvu bo bazi n'amategeko, bazi n'icyo bakora, bakayica icyo gihe iyo afashwe arahanwa by'intangarugero, kuko itegeko rimuha igihano, afite igihano cye kiri hejuru ya bya bindi. Yego. Ikindi urumva ko nta kwihanganira umuntu urya ruswa, haba muri polisi haba muri cyangwa mu nzego zose za leta, ntaho bashobora kwihanganira, ntawe ushobora no kumurwanaho ngo avuge ngo nyamara yari umukozi mwiza, ariko iyo yagaragayeho icyo cyaha ubwo nyine bibajyanye aragenda. Naho kuba ariko n'ikindi umuntu yavuga, hari abakozi abagenzacyaha abakozi ba Ribu mu cyumweru cyo hirya bagiye bahembwa kubera around 25 barahembwe kubera nyine kwanga ruswa, cyangwa se bagatanga amakuru bavuga ngo hari umuntu uri kungerageza ushaka kumpa ruswa. Abo bantu urumva ko nuko urwego cyangwa se ikigo kitabyemera. Hari ikindi kintu tutavuze, ashobora kuba njyewe ndi umuyobozi ndi kwaka ruswa umuntu unkeneyeho serivisi, ariko akabaho n'aba bantu bashuka abantu bakabahaye serivisi ati we nkurere iyi diri ndaguha gutya. Ni umuyobozi kubona mituweli hari iminsi wenda bisaba, cyangwa se kubona irangamuntu hari iminsi bisaba, ariko ashaka serivisi y'iminsi itatu ayibone mu saha imwe. Uwo nguwo nakagerageza umuntu amubwira ati ndaguha fanta, kandi fanta z'abo ngabo ziba ziremereye kurusha ya yindi we watse wandi watse umuti w'ikaramu. Abo nabo ngira ngo mujyemo bagaruka cyane, kuko ntabwo ari serivisi, ntabwo umuntu akubwira ngo ufite akazi uhemberwa, nta mpamvu yo kugira ngo arakongera ibindi bihembo. Ubwo urumva muri ka kazi ukora nawe akazi akora hariya agatanga imisoro, niho hava bya bihembo n'ubundi uri bubone, kuki akongera ayandi? Ntabwo ibyo bigira. Ikindi mwari muvuze ni abantu biyitirira za nzego twavugaga, bari buba polisi, abacamanza, ibiki, ibyo byose nabyo ni ibyaha. Nubwo ngo umuntu ashobora kwitirira urwego ugasanga, ariko tubafata ko ari ba bantu bamburiye ibintu by'abandi bakoresheje uburiganya kwihesha umutungo, abo ni abeskuru rwose, abantu bababona cyangwa se ubwambuzi bushukana, abantu babikora abo rwose ntabwo iyo bafashwe ntabwo bihanganirwa. Hari ugenda rwose akagenda akaba yakwita umukozi wa Ribu akakubwira ati shoboye ibindi agufasha ibi, abo iyo bafashwe bahanwa nabo
kuri cyaha cyaha kuko we si umukozi w'icyo kigo ariko yiyitiriye we kugira ngo abone uko kurya amafaranga kuko nibyo washakaga ntabwo uri bubigereho nose niba kwaka amafaranga kugira ngo arabufungura umuntu afunze ari bubigereho se gute kandi adafite izo nshingano ntabwo zagarije umukozi wari bumvise ko ndi umukozi w'urwego uragize ibyo byose n'ibyaha bigize noneho turebye ku bihano nk'uko wari ubivuze mbere ko tujya ku bihano reka mbanze nitabe uyu Manuel olala aragiye Manuel mukanya wongere unyoherereze ubutumwa cyangwa se umpamagare turakwakira ubwo turimo turajya tubona no ku musozo yewe uruvuze kamanze mwitabe ndabona yaje Manuel waramutse uyi turakumva Manuel aramutse neza yego yego rubavu mwaramutse mute yego aha rero turi kumwe n'uturutse muri ribu ari kutubwira ku bijyanye kuri ruswa ndetse no kunyereza umutungo ikibazo cyawe kimeze gite cyane rwose umwanya ni uwawe yego bari abantu bose ari igihe umuntu agenda akamara nk'ukwezi mu kasho atarageze imbere y'ubugenzacyaha icyo kintu ni ikintu cya mbere bagomba kubanza kwitaho yego kandi ubona ko baba bapfukiranye ubuzima bwabo buba buri mu kaga ikindi kibazo nenda kumubaza polisi ubugenzacyaha hari ukuntu bukwaka ruswa bukajya mu biciro ukamubwira uti nakakubwira uti ni 100,000 wowe ukamubwira uti ni 50,000 noneho ya 50,000 akayemera yamara kuyemera ukagenda ukabwira wenda undi ku ruhande ati ibyo serivisi nshaka gusaba mu bugenzacyaha ariko baciye 50,000 wa wundi agahita agenda akabwira wa mugenzacyaha ati hari umuntu uri guca amafaranga ibyawe biraza kumenyekana yamara kumubwira ko bibuze kumenyekana wa wundi agahita ashakisha buryo ki yongera kukwiyegereza kuko uba utazi uko yavuganye na wa wundi wamukanze agakubwira ngo 50,000 niba ryabuze mezi 10 agahita agufatisha no guhitira ko bagira ute bakujyana iyo ugezemo hariya ahantu rero muri kasho ntazindi nyuru ati ni kindi cya kindi gishaka kugufungisha bariyibu cya kindi gishaka kugufungisha ubugenzacyaha ukaguhawe akato kandi leta idushishikariza gutanga abantu bari kutwaka ruswa ugatanga abantu ubuze amahoro mu mutima wawe ubuze n'ibyo washakaga ndetse ukaba n'igisebo mu buyobozi yego ikindi cya kabiri nenda nawe kugira ngo umubwire abapolisi n'ubushize nakikubwiyeho yego iyo mubabwiye ati mwamagane ruswa nibwo mwamuzirategetse cyane cyane abapolisi abayobozi b'imidugudu abayobozi b'utugari yego noneho ikintu kimbabaza ni uko iyo bamaze kuvuga ibyo bintu hari uwuza yifashije yayitanga ukabona serivisi ye iyi zicamo andi bitaho umaze ukwezi cyangwa amezi atatu utarabona serivisi ukeneye yego nigeze mbabwira ati nibahe byiza nk'abanyamakuru mwajya mujya mu kunyereza tugari mukareba ibibazo biba bihari by'abaturage nuko baba barabuze uko babikemura cyangwa nuko ahubwo baba barabuze ukuntu bari kuri ayo mafaranga njyewe ndakubwira nk'ukuri hari aho nigeze kujya gusaba serivisi marayo amezi abiri ntayibona mbahaye 20,000 bihita bicamo watanze ruswa 20,000 bihita bicamo yego njyewe ni ibintu byambayeho n'abandi bababwira ati burya birimo batubwira ngo ruswa nta sinzi mbese birababaje kuri rubanda rugufi rugufiya ntabwo rupfa kubyumva murakoze cyane Manuel uyu rero ni umushuti wacu w'akadasohoka aherereye Rubavu atubwira amakuru menshi umunsi ku wundi ubu rero namwe yari yarababuze icyo mbashije kumvamo ni uko ruswa ntiri hafi yo gucika kuri rubanda rugufi ariko akongera akanibaza ati nintangira amakuru ku gihe nkabizira uwo asanze uwo arega n'ubundi ntiwari mararegera atanze rya veni ku byo bahereye ku ijana bamushyizemo n'undi ati nshaka gufungisha ubuyobozi ariko nanone abari muri kasho
bamarayo aya mezi yose igihe cya covid biragenda bite ibyo nibyo bibaje kubafite okay nkuko Manuel abivuga rwose turashima ko tera intambwe mu kufasha muri campaign abantu bari kukangura abantu kwirinda ibyaha bya ruswa ariko mu byukuri ntabwo ruswa ari ku bantu baciriritse kuko ikibazo kirimo nuko uriya utazayabona nayo make bizagenda gusa ese ukomeye we nazana miliyoni bakamusaba 10 atayafite we bizagenda gute niyo mpamvu burya niba ari ukurwanya icyaha tugomba kucyamagana twese twivuye inyuma umuntu aragusaba 100,000 urambwira ati ntayo nabona abona 50 rejo agiye guta ese uko kujya guciririkanya kuki wemera ko mujya mu biciro uvuga ngo 50 ugabanya 10 zabona ya ubwo ubugiye mu zihe gahunda deja ubamaze kuba urumva ko nawe byakujyanye muri bya bindi niba ari kukwaka ruswa ukaba ubifite ibimenyetso tanga amakuru mbere y'igihe nta mpamvu yo gutegereza ngo utegereze ngo reka nzazana ya yandi make yansabye ayo nshoboye gutanga ayo mfite ubushobozi ntabwo ari byo uvuga ngo mu gihe cyose wamenye ko cyangwa se umuntu ari kukwaka ruswa ku burenganzira ufite serivisi itishyurwa akaba gusaba amafaranga ari gushyira mu mufuka we ni ngombwa kwihuta kubivuga kuko itegeko rirahari rirengera umuntu watanze amakuru kucyo yaravuze ku bantu batinda wenda muri kasho sinzi uko yabivuze uko n'izo kese ziteye hari ubwo umuntu afatwa n'ubugenzacyaha ubugenzacyaha bumarana iminsi 5 budashobora kurenza akajya mu bushinjacyaha ariko n'ubundi abagifungiye hariya kuri kasho ubushinjacyaha nabwo bugasuzuma yadusi bavuga se ni ngombwa ko uyu muntu akomeza gufungwa cyangwa se dushobora kumufungura cyangwa se hari ibimenyetso reka tumujyane mu rukiko nabo bafite indi minsi 5 basuzuma ntibaye 10 noneho iyo bamaze kumuregera urukiko urukiko narwo rufata ikindi cyumweru rusuzuma yadusa imbere y'uko rumuburanisha bakongera kandi urumva ko we arabibara nk'ukwezi ari muri kasho yumva ko niba ari 10 twongeye iyindi 7 ubwo baye 17 ubwo no kuza kongera kugaruka no kureba bifite gufata kwa kwezi kuko ari cyane hari n'ababurana icyo bita imanza zihuta nka procedure bavuga muri accelerate umuntu ashobora gufatwa bagahita bamuburanisha wa muntu wafatiwe mu cyuho cyangwa wa wundi wemera icyaha we ntibabanza kumufunga by'agateganyo bahita bamuburanisha aba yabyoroheje we urubanza rwe ruhita rurangira aho ngaho ariko igihe cyo kuzafata icyemezo kucyandika kubishyira mu ntuza nabyo bifata iminsi ku buryo umuntu atinda hariya ni ngombwa kumenya ngo yahatinze bigeze hehe atari bya bindi no kuvuga gusa umuntu arafunze wowe ukurikirana ibyo cyangwa kuko abenshi baba bafite ntuza iyo umuntu arengeje iminsi y'igifungo nawe arakurikirana mu mategeko aramuhana umugenzacyaha yafunze umuntu akarenza iminsi ye aragira hari impamvu wenda bishobora gutinda kubera bya bindi twavugaga covid ugasanga ahantu bari wenda kwimura abantu adashobora kujya guhura n'abandi ariko mu busanzwe amategeko uko biteganya nuko buri rwego rufite iminsi yo gufunga no gukora iperereza rukaha urundi rwego ariko iyo umubona muri ya kasho yahari yakiri kuri kasho wo gukomeza wumva ko agifunzwe nari ariko mu by'ukuri inyuma y'irido impapuro zose ziba zirimo zizajya zicika cyane ziba zigenda zivaha zijyaha zivaha zijyaha cyane ko aba atari n'umuntu umwe buriya agiyemo ari umuntu umwe byagaragara ko ikese badufite kwihuta ariko rero ntegereje ko abantu aba ari benshi muri kasho dusanga irimo abantu 40-50 bose bafite ibyaha bigiye bitandukanye buriya binabaye unique zizajya zigendera inzira imwe ariko bigiye bitandukanye hari ufatwa uyu munsi undi akazafatwa ejo bundi ejo bundi kandi n'ibihuye uyonyereje umutungo uyu yibye uyu yarashinjwa gufata ku ngufu sinzi ngo uyu yatuburiye abaturage ariko icyangombwa umuntu bagenda bareba kese y'umuntu ku wundi ese iminsi yari yemerewe kumara mu bugenzacyaha n'ingahe n'itanu iyo yirengeje ushobora kurega wa mugenzacyaha ko yagize yarengeje iminsi ariko bitinda muri bya bindi byo kuvuga ngo ari muri ribu agiye mu bushinjacyaha agiye mu bucamanza mu rukiko noneho uwo wakomeza kumubona ahandi ukavuga ngo umuntu wabamuheranye kandi muri ntuza biri gukurikirana aho nanjye mbashije kubyumva iyo minsi 30 cyangwa sinarenga ahantu ibirimo iragenda inyura ndetse ngira ngo no mu bindi birego bigiye bitandukanye hari igihe urega umuntu hakabaho gutinda runaka uvuga ati ko nareze umuntu bukaba mutaramufunze ukavuga ati se umuntu kuko biba bigenda bigira gute babanza kubona hari abantu babikora rwose yabareze umuntu akaba yumva ko ari umuntu ugahagaze kuko ntabwo
ntabwo ihamara ugufunga ubundi itegeko riteganya ko abantu bakurikiranwa badafunze burya nibyo niko niyo mpamvu habaho kuburana kwifunga nifunga mbere y'urubanza rutangira kuko umuntu arakurikiranwa abakekwaho icyaha ntabwo uwemeza ko icyaha kimuhama n'urukiko ariko ntabwo mu bugenza cyaha niyo mpamvu burya bisaba ko hakorwa iperereza mbere umuntu akazafungwa ari uko ibimenyetso byuzuye cyangwa ari ngombwa kuko hari ibintu byinshi bareba bishobora gutuma umuntu yabafunzwe by'agateganyo ko ashobora kwica iperereza ryo kumureka akajya cyangwa agatoroka cyangwa ugasanga ntagira adresse reba ibisubizo ni nyinshi nonese numva impamvu ki wa muntu hariho umwe ya mise mutatu ayimara muri gereza n'indi ayimara hanze mfite gusohoka nkaba natoroka kandi byahande ngo biremere cyangwa se ukaba wajya gutera ubwoba ba bandi batanze amakuru y'iki byose kugira ngo bareke kugushinja ibyo bimenyetso bihita bibura ibyo rero cyangwa hari ibyo wari uhisha hanaha ukagenda ukabikura ukabitwika cyangwa ukabikura byose birashoboka wenda tuzabigira ikiganiro cyo gufunga no gufungura by'agateganyo by the way ifunga n'ifunga ry'agateganyo ndetse n'abantu bafungwa bagahita bafungurwa ubona ko icyaha kaba kimaze mu rugero nko gufata umwana ku ngufu uri munsi y'imyaka 18 umufashe bakamufunga iminsi 2 iminsi 3 agasohoka akaza gutera ubwoba wa wundi yahohoteye cyangwa umuryango ugasanga biteje nyanone akajagari so tugana ku musozi ibyaha bihana umuntu wakiri cyangwa watanze ruswa ni ibihe n'ibyaha bihana umuntu wanyereje umutungo ni ibihe yego ku cyaha cyo ku cya ruswa nkuko biri mu itegeko nomero 54 rya 2018 ingingo ya 4 ivuga gusaba kwakira cyangwa gutanga indonke ariyo ruswa umuntu wese usaba utanga cyangwa wakira mu buryo urumva ko harimo birabareba bose usaba wakira sibyo mu buryo ubwo ariko bwose indonke ariyo yose utavuga ngo baguhaye igihumbi wenda ngo uze cyangwa se igihumbi urumva ari bike kuri miliyoni ubwo nibwo bushobozi wari ufite kuri we cyangwa ku wundi muntu cyangwa wemera amasezerano yabyo kugira ngo akore cyangwa adakora ikiri mu nshingano ze ushobora kuba wayakira cyangwa ukayanyuza kuri ku wundi kugira ngo bitaza kugaragara ko ari wowe akagira nk'umukomisiyoneri ujya kugenda umerera ratifa amafaranga ibihumbi cyane ibindi bindi ratifa niba ari urufata icyemezo ntabwo umunyuraho direct akanyura ku wundi urumva ko abo bose bibareba aha bakavuga ko iyo ahamijwe n'urukiko ibi byaha ahanishwa igifungo kitari munsi y'imyaka 5 ariko kitarenze imyaka 7 urumva ko ari igihano kiremereye gufungwa kugera kuri 7 n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda yikubye inshuro kuva kuresha 6 kugeza kuri 5 z'agaciro k'indonke yatse cyangwa yakiriye nimba natanze 100,000 ubu ni hagati ya 300,000 cyane urumva ibihano bivugwa muri iyi ngingo nibyo bihabwa umuntu wese utanga cyangwa usezeranya gutanga mu buryo ubwo aribwo bwose indonke iyo ariyo yose kuri we cyangwa ku wundi muntu kugira ngo hatangwe cyangwa hadatangwa serivisi iyo ibikorwa bivugwa mu gika cya 3 cy'iyi ngingo kugira ngo hakorwe ikinyuranyije n'amategeko igihano kiba igifungo kitari kirenze imyaka 7 kitari munsi y'imyaka 7 ariko kitarenze imyaka 10 hagati y'irindwi n'icumi icyo kirakomeje kuko hari ibyo umuntu yagomba gukora wenda ni serivisi yagomba guhabwa ariko noneho hari n'ibyo atari yemerewe guhabwa akaba yabihabwa yego sibyo hari n'ikese nk'umuntu ngiye nimba nemerewe wenda katufate wenda nko kuri umuntu wenda dufata urugero umuntu ntiyatsinze ikizamini cya perimu ukamuha ukayimuha kubera yaguhaye ntuzi urumva ko ahawe uburenganzira atari yemerewe umuntu ntiyatsinze wenda ngo abone diporome iyi n'iyi urayimuhaye kugira ngo agire nubwo harimo inyandiko mpimbano ariko harimo na cya cyaha cya ruswa wamuhaye arayiguhaye iyo ayiguhaye rero nabwo ntuyemerewe igihano noneho kirazamuka kikagera ku myaka 10 igifungo aho cyane aha rero niho hagaruka kuri ba bandi bashinzwe gufata ibyemezo nk'abacamanza kubakira ugasanga yakoze ikintu nk'icyo ngicyo nawe nyine ngira ni nayo mpamvu usanga bagenda babyita amazina bajijisha cyangwa bashaka abandi bantu babinyuzaho kuko narabizi ko atatuye muri iki cyane naramuka afashwe nta mbabazi noneho aho ni kuri ruswa kunyereza umutungo rero umuntu wese yaba umukozi wa leta cyangwa undi ukora mu umurimo wa leta
cyangwa ukora mu nzego zayo umuyobozi cyangwa umukozi w'ikigo cy'ubucuruzi cyangwa isosiyete y'ubucuruzi cyangwa koperative cyangwa ukorera undi muntu umuryango ushingiye ku idini cyangwa undi muryango uwo ari wo wose ukoresha mu nyungu ze cyangwa isundi umutungo amafaranga cyangwa inyandiko z'agaciro yahawe cyangwa yashikirijwe kubera imirimo akora abakoze icyaha sibyo iyo bihamijwe n'urukiko ahanishwa igifungo kitari munsi y'imyaka 7 ariko kitarenze imyaka 10 ni hazabu y'amafaranga y'u Rwanda yikubye inshuro 3 kugeza kuri 5 z'agaciro k'umutungo yanyereje kugera ku baturage bose ariko bijya mu mfuka w'umuntu. Ngira ngo bugeze kumva igihe tugitangira guta amaranga muntu bwa mbere muri 2011-2012. Ntabwo mu kubona irangamuntu habagamo ruswa pe. Ariko procedure byanyurakaho. Bavuga ati ngize imana nkabona umuntu ungerera muri midaka y'imperezi amafaranga yose yampanake mudugudu umurenge polisi sinzi ngo hehe imizi ngahe. None ikintu cyaje kubabaza abantu nuko iyo irangamuntu ibihari printinze ari ukuyakira gusa. None kavuga ati iyi procedure kugira ngo nzayice gusa umuntu atagira irangamuntu akavuga ndabiretse kubona ibindi birangana n'ubufatwa bakaguha iyindi ariko kandi kuri ruswa ndetse no kunyereza umutungo ni ibintu za ibibazo biremereye binakomeye ruswa tuyivuga umunsi ku wundi umunsi ku wundi ruswa turayivuga ibe ntoya ibe nini ariko ni ruswa kunyereza umutungo ube munini cyangwa ube mutoya ikibazo cy'ibi ngibi rero ni uko bimunga ubukungu bw'igihugu ni ukuvuga ngo ibyakabaye biteza imbere igihugu biri mu mufuka w'umuntu umwe uzareba igihugu cyamunzwe na ruswa ntigishobora gutera imbere ushobora gutera imbere imihanda ayo mashuri ayo mavuriro tureke na covid kuko covid iyo yaje ejo bundi aho ugasanga igihugu gifite amafaranga umutungo kamere mu gihugu urimo mo imbere ariko abantu bakira ni bamwe n'abakena baracyari babandi ntubone ibyo byiciro by'ubudehe urabizi ko haje mu ruswa iyo gahunda yagira inkuru urabizi ko haje mu ruswa inkongoro y'umwana urabizi ko haje mu ruswa ahantu hose yarapfunditse yuko umuntu yaba yatera imbere haje mu ruswa iyi kuro noho rero ku bijyanye no kumunga umutungo w'igihugu byo kunyereza umutungo byo ngira ngo muri pake turaje dutangire turebe muri za wasake na za rege na za yose RSSB hose niho bagiye kuzatangira urebe amafaranga yagiye anyerezwa abaturage babuze amazi babuze umuriro babuze ubwisungane mu kwivuza ari ibibazo bigiye biri ahantu hose twe rero nk'abaturage Rwanda rugufi turifuza yuko mwebwe nka ribu ndetse n'izindi nzego umufatanye cyangwa muturinde ibintu byaha kubera iki turi kubura iterambere atari ko igihugu gikennye ahubwo nuko ari bya bifi binini nk'uko bajya babivuga bigumye kwikubira bikamya udufi dutoye nkaba rero nifuza yuko mwebwe mwadufasha mu bushobozi bwanyu natwe ubwacu ngo ubungubu no kumenyekanisha abaturage umuntu udukurikiye ruswa ikwingana kose uyitanga uyakire uzabizira igihe utazabizira ni igihe uzatangira amakuru ku gihe yuko hari uri kwikwaka cyangwa se hari uwifuza yuko wamuha iyo serivisi cyangwa se yaguha iyo serivisi ukamuha amafaranga byanze bikunze uzaba ukemuye ikibazo kimwe nubwo ari gato ariko uzaba ugize ikintu umara ku bijyanye no kunyereza umutungo abafite ibigo bibi bya leta cyangwa se ibigo byikorera mwese igitegeko rirabareba gufunga imyaka 10 ntago ari ibintu byoroshye amafaranga wanyereje bakayakuba 3 cyangwa 5 nta nayo ufite utabona n'ahantu amafaranga agiye ari ukuri aryo bikarangira gutyo gusa ngira ngo rero ibyo byose tubyirinda tuzagira u Rwanda rwiza kandi rutengamaye uranyemerera ngushimire umwanya wawe nshimire n'abadukurikiye twebwe akazi kacu no kubibamenyesha undi nawe twazaye ko atamenye yuko itegeko rihari niyo ryaba ryasohotse muri 80 byanze bikunze rizakurikirana reka rero duhinire aha ngaha BTN Morning Life ndagushimiye cyane ndetse n'abadukurikiye ibiganiro bya BTN TV byo birakomeza twa turi mu kiganiro BTN Morning Life aho kabiri byibuze mu kwezi tuganira na Ribu bakatubwira byinshi bitandukanye no tugomba kumenya kugira ngo tubyirinde tutagwa mu cyaha murakoze rero mukomeze kugira ibihe byiza ciao ciao.